Conductors Union, Angamemi Tegura. Zina ryawandi rihimbazwe twasenze cyangwa kumara hano utugirira neza jambo ryawe tugiye kuvuga nyemere hagati mu ngingo ritegekere kandi soze cyarizenye kuko Imana yumva ukizaza hanagura amarira yacu yose. Mujyukirwa kugira ngo tubashimire cyane abo twari turi kumwe ku rusengero umusozi w'ibyiringiro tukaba tugeranye na hano tugiye kuruhukiriza umubiri wa nyakubyara Chantal. Imana ibahe umugisha. Kano kanya rero twagize umugisha wo kubana n'umuyobozi w'itorero umusozi w'ibyiringiro kuva mu ntangiriro y'iyi gahunda kugeza n'ubu ngubu turacyari kumwe. Imana ibahe umugisha kuko tugiye kumwe muri uyu mwanya wo guherekeza umuvandimwe kandi umwana wacu Chantal. Imana ibahe umugisha, ndacyakomeza kubahumuriza mvuga ngo nimukomere munyemere twa Imana dusenge. Mana uri Imana y'amasezerano nta guhinduka, uri Imana iriho kandi uri Imana yahoze uzahora iteka ryose. Izina ryawe nirihimbazwe. Turasenze kubw'icyubahiro cyawe n'urukundo dukunda kandi turasenze kubwa Chantal mu izina rya Yesu nkundira kuri uyu munsi we wo kumuherekeza kuba ahantu hagati muri twebwe mu izina rya Yesu kandi mutanga bugingo Mesiya w'isezerano Kristo unyemerere rero amaboko buri wese bageze aha hantu unyemerere ugutaha no kuva mu mubiri kwa Chantal kugira icyo bisigaye buri muntu wese bageze aha hantu kandi nyamuneka Imana yacu ndakwinginze cyane urengera umuryango we mu izina rya Yesu Kristo. Twumvise ubuhamya bwinshi, twumvise imirimo, twumvise kwitanga ariko niwe ugenzura umutima kandi ukayirondora kuko ariwe utuzi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Sabye umugisha wawe kugira ngo ube kubana be ube kuri mama
ube ku bantu bose bari ahantu kandi gikuru gushaho kuduha imitima iboneye kandi yishima muri wowe mu izina rya Yesu ndatangaza ko ntakira umuntu umugambi wawe ndatangaza kuri Imana yuzuye ubuntu no gukiza no gutabara kandi mu mahanga yose aho ngibye ni gusarura turagushimye kubwo gusarura Chantal mu gihe gikwiriye kuko ntugikererwa izina ryawe nirihimbazwe turasenze cyane umwanya tumara hano utugirire neza jambo ryawe tugiye kuvuga nyemere hagati mu ngingo ritegekere kandi isozi cyarizanye kuko Imana yumva urakarama kubikoje yeje imbaraga mbizikuzimu mu izina rya Yesu ntandagira itero by'umwijima w'icuraburindi mu izina rya Yesu Kristo data ndasabye ndi ngenze kuko kwakoze kuze kubane natwe duhagarika kandi twumvire mu izina rya Yesu tuvuge ngo amen. Ndabashimiye Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo kandi Imana yacu ibahe umugisha. Ntabwo ndi buze gutinda ariko ndahindira nawe mbinginga mvuga ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice 21 guhera ku murongo waho wa 4 haravuga ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize twongere ngo amena. Munyemere kandi nongere ndisubiremo kugira ngo nduvugeho gatoya. Haravuze ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi impamvu bitazabaho ngo nuko ibya mbere bishize amen. Ndashaka kuvuga gatoya kuri ubu butumwa Imana yahaye Yohana. Mana ishimwe cyane. Imana iramubwira ngo izahanagura amarira yose ku maso kandi urupfu ntiruzongera kubaho kuri Chantal ukundi. Urupfu ntabwo ruzongera kumubaho ukundi kuko ibya mbere bya Chantal birashize. Ibya mbere bye birashize atangiye urundi rugendo rwa kabiri. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Atangiye urundi rugendo rwa kabiri ahantu tumuzanye hangana hatya haresha hatya hameze uku nguku niho agiye gutegereza kuzuka kukumva impanda ya Kristo. Ndashaka kuvuga iki ngiki ngo ariko kuri ya mirimo nta kindi kintu kigiye kujyana na Chantal aha hantu ntabwo ari amasengesho yasinze oya ntabwo ari ibindi bintu bigiye kujyana na aha ngaha ntabwo ari umugabo cyangwa umwana cyangwa ibindi bintu oya ahubwo ni imirimo Chantal yakoze ari myiza ari mibi iyo atihannye iracyari kumwe nawe ariko iyo yihannye agasabira Imana imbabazi Imana yaramubabariye inyuze muri Kristo. Ndashimira Imana ko yabonye umwanya wo kuza mu rusengero akagira umwanya wo kuza gusenga no kwiherana n'Imana uwo mwanya akawubona. Abamurwaje mushobora kuba mutarumvise yatubanga avuga ibintu byinshi ariko kuko Imana yitegereza mu mutima akaba yaravuganye nawe tuvuge ngamena mana wari bashaka kuvuga iki ngiki. Ijambo riratubwira ngo izahanagura amarira yose ku maso kandi ngo urupfu ntabwo ruzabaho ukundi kubera ko ibya mbere birashize. Ndashaka kuvugana nawe muri iri jambo niyo mvugana nawe ndavugana nawe ukiri mu bya mbere. Ibya mbere umuntu abihoma agihumeka ibya mbere umuntu abihoma akivuga ibya mbere umuntu abihoma agikora ibya mbere umuntu abihoma akireba ibya mbere umuntu abibamo agifite umwanya n'ubutware n'ubushobozi bwo kurabwira Imana ngo mbabarira akagendana nawe kandi akabiza imirimo. Nyamuneka mama uri hano papa murumuna wanjye mukobwa wanjye abantu bari hano mwese ndashaka kuvugana nawe iki nongeye kubisubiramo tuzanye Chantal ahagiye gutegereza imperuka ahagiye gutegereza impanda Yesu ahabwa icyubahiro nyongeye kuhubwira ngo imirimo yawe nizaguherekeza ahantu hameze nkaha wanyemereye jyewe nawe rata utitaye ku byo abantu bagukoreye rata utitaye ku magambo bakuvuze rata utitaye ku bintu wahuye na byo muri iyi si utaturushe guhura n'ibikomeye rata kutarushe buri wese uri hano guhura n'ibintu byamenyeka ukanyemera ugatunganya urugendo rwawe n'Imana. Ndimo navuga ngo ibya mbere ngo ibya mbere birashize ni ukuri ko Imana ishobora byose ibya mbere bya Chantal birashize kuko Imana izahanagura amarira yose ku maso yacu kandi ngo urupfu ntiruzabaho ukundi kubera ko ibya mbere bya Chantal bivuze bite birashize. Ntabwo nje gusenga ngo mbinde ijambo ry'Imana icyo bivuga ahubwo kuri Chantal ndavugana n'umutima wawe
ari makaroni ari mayonnaise ba wundi wabwiye byahinda gahari ndavuga mu mutima wawe ukiri mu byambere bwira imana kubiriza imirimo uko nizaguherekeza ahantu turi imana yamuhe guhereza umugisha ntabwo ngiye kubakereza no gutinda ni alfa na omega uwambere akamuri imperuka uwo nivuga aya magambo ku buzima bwawe yesu abagirire neza unyemerere n'ubundi nagiyetse imana ariko niba wumvise hari ikintu wumvise mu byambere byawe umwanya usigaranye duhumeka tutazi igihe imana izawutwarira imana yagutije mbere ko ababwira akantu gato mfite cyose imana ishimwe umwuka umuntu ahumeka ni nka furashe ushobora gufata cyangwa memari kadi ugacomeka muri telefoni bya bintu biri kuri telefoni byose bikagenda bijyaho noneho cyangwa ugafata furashe ugashyira muri kompiyuta bya bintu byose biri kuri mashini bikagenda bijya kuri ya furashe kugira ngo imana irikodinga ibintu tubamo n'ibintu dukora imana yaducometsemo umwuka utubamo duhumeka imaze kuducometamo iyo umuntu yamutiye irayatwaye ya furashe yayo iri muri twebwe ndavuga umwuka uhumeka ndavuga umwuka ukubamo uriya mwuka ukubamo ni uko wakotagitana na marayika ukurinda na marayika ugendana nawe marayika ugendana nawe iyo ugiye muri bya bintu ukora bibi ahagarara iruhande rwawe akagutera akujya ha disitansi ukabivamo ariko wabirangiza mukongera mugasukura mu rugendo agahereza umwuka ukurinda kugira ngo nta mwuka umuripotinga ku mana wanyemereye mu gihe utaratanga raporo yawe ku mana wanyemereye mu gihe wari imana itaratushyira ukibonera amahirwe ndakwinginze mbere y'imana ishobora kose wanyemereye tukizamura ikiganza tukabwira imana ngo muri gahunda yacu ya mbere uduhere n'imbaraga uduhe kugwiza imirimo utugirire neza uduhe kubana n'abandi amahoro iyo ijambo ry'imana tubwira ngo umuntu ari mu isi aba afashe igihe mu ntambara kuyibamo ni byiza biraryoha ariko biranagoye nyemera ufashe igihe mu ntambara uzamuri kigaza tubwire imana ngo dushoboze kandi duheze imbaraga uri umutabazi wacu ugacogora uri imana nyir'ubuhungiro uri imana ishobora byose uri imana ivuga uri imana ikiza tuzamuye ibiganza byacu turavuze ngo ubaha uri imana iri hejuru ya byose nyamuneka imana tugusabye imbaraga zo kugwiza imirimo ibya mbere bya shatani birashize kuko atangira urugendo rwa kabiri aho agiye kugutegerereza kristo kuzaza kumuhamagara uzahamagara amazina y'abera nawe akumva ibye akitaba nyemerera ujye kugwiza imirimo uko nizaguherekeza nyemerera ujye kugwiza gukiranuka udushoboze isi ntabwo yoroshye aho tugendana ntiboroshye aho dutuye ntiboroshye ariko uyu mwana igushoboza kuko niwe uguha imbaraga urakoze turindire aha hantu kandi ukora byose nk'imana ndacyakugira ukomeze umuryango we urengera abana yabyaye urengera inshuti kandi ukuboko kwawe kwiza kumwe kudatsinda urugamba ukomeze kurangira buri muntu wese urakoze ubwami bwawe buze utegeke uganze none n'iteka ryose mu izina rya yesu imana ibahereze umugisha reka nsabe n'ubundi bamfashe kugira ngo burutse n'umubiri Shema, Allah, mucho, Allah, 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 All
azaba wigi tonda gihora ho ibyo nasongera kuri neho neho nacu kuba barumbaye kuko ntawibagirirwa kwa Yesu ubwo ngifite kubabazwa mwisi ijuru ndamubabaro Imana we imane za nagura Maria izava naho mubabarose umushumba w'itorero Apotre Liliane ndahamya neza imbere y'ubwoko bw'Imana wenya kubyara Chantal wavuye mu gitaka inamusubiye bihamije mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera amen uri Imana ishobora byose uri Imana y'ubuntu uri Data nyiringabo kandi uri nyiribihe warabibye urasaruye izina ryawe nirishimwe mwami wanje Kristo wabibye Chantal umusaruye kuri uyu mwanya kandi natwe tumuherekeje tumugeze aho gutegereje Kristo urakoze kugiye kubana nawe iteka ryose natwe mu izina rya Yesu amen imana ibahe umugisha Dukomeze tuje mbere dutsinde ibigeragezo ayawa turwane intambara twizeye twihanganire cyo dukomeze cyo dukomeze tuje mbere dutsinde ibigeragezo turwane intambara Wihanganire byose turabasirikare benshi kugejwe mu mara umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobo kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu Komeze dushimire, dushimire inyota, twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Umusaraba haturuka, iriba rimara inyota, twahanywereye amazi meza. Amazi yubugi mwishuri wacu mwijoro nege ibugu cyacu cyuzuye mama ho no mugihe mugihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu umukiza azahanagura amarira yacu yose Tuzanezerwe igihugu yadusezeranije. Urakoze cyane muri kano kanya rero umuryango wifuje ko izindi gahunda zaza gukomeza ngo gukaraba kugira ngo usabe Kurari kumeze kuririmba abadufasha kuruhutsa umubiri wa Chantal nabo akazi kabo bakomeze izo gahunda nibutsa abantu bafite indabo zizatunyegera kugira ngo tuze gukora urutonde tuzatumize kugenda ku murongo urakoze cyane Kita kotose, sama bishize, hariko, uimazo.
ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbazwa ndane natwe kandi duho guhora tubwiza imirimo utaramera kwihangana kuko niko konyine gutera kunesha kandi gutsinda no gutwara ibintu imbere iteka ryose muri twembe urakoze niwe imana gena na kwiteka ryose ahari twazongera guhura na bene data cyangwa se yese akavuye mu mubiri mu ruhande rwe ariko duhe kwihangana no gukomera muri ku mwami wacu uganze iteka mu izina rya Yesu amen imana ibaho umugisha kandi barinde n'isi yose mu izina rya Yesu amen agira ngo usabire umugisha abashumba b'itorero umusozi w'ibyiringiro babanye natwe guhera mu gitondo kugeza aya magingo Imana ibahe umugisha kandi turabije tudashidikanya ko bagize umugisha wo kuza guherekeza mu kubyara Fantari bindukiye byinshi mu itorero ryawe yaba ari ubutumwa baduhaye nk'impamba yego ndetse yewe abenshi twifuza kuzagaruka abakozi Imana ibahe umugisha kuko rero aho tuba cyangwa se imibiri yacu twifuza kuyirimbisha naho umuvandimwe wacu Nyakubyara Chantal aruhukiye byiza ko tuharimbisha amen ndagira ngo rero abantu bafite ururabo abana baza gushyira ku mva ya mama wabo barubashyikirize abana batambuka na mama we umubyeyi umubyara abe yiteguye ufashe ibyo bintu bigenze ni urubo rw'abavandimwe bakigizeho imana rwo Ay. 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 Ay.
abo mu muryango wo kwa papa we abo bitegure n'ururabo uko twakunye kwikurikira mu buhamya bwatambutse Chantal yarafite inshuti nyinshi hari abantu babanaga igitega nabo bafite ururabo bifuza gukoresha mu muhango wo kurimbisha za Chantal inshuti ye Michu abe yitegura Michu nawe abe hafi niba ataraza yabonetse mama prince nawe atambuke ari nk'uko twabikurikiye yari inshuti magara ya nyakubyara Chantal uko yabitubwiye kumubura ni nk'aho yongeye kubura umuvandimwe bavukana ari urungano rwe bakinanye ikinamico nabo batambuka baza kwiyandikisha Ewola Films yaba bari hafi hari abakinnyi bakinanye filime muri Makuta abo babe hafi saba famiye se buri koko nabo kwitegura kugira ngo baze no guhita badufasha kuza kwakira abantu aho gahunda zigiye gukomereza ari muryango mugari wa zacu entertainment yaba abo muri City Med mu ndoto mwese mwese kugira ngo twihute tutunguze uburyo umwete batambuka Conductors Union namwe mwe mwitegura
one in a dozen, the other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.